itangira kurema yaremye isi n'ijuru irema inyamaswa n'ibindi byose mu minsi itandatu ari ku wa karindwi irahuruhuka wita isabato nicyo cyatumye Imana iha umugisha umunsi w'isabato irawesa sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose Imana irangije kurema ibintu byose irema umuntu mu ishusho yayo imuha ubwenge ngo ategeke ibintu byose biri ku isi ibyo byose bitwereka ko umuremyi wacu ahora tuzirikana sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose Bagenzi murahamagarirwa kuruhuka isabato abayikunda mwese nimuyikundishe bagenzi banyu kugira ngo kuri wa munsi twese tuzayiruhukane tugeze muri rwa rurembo siyoni twateguriwe n'Uwiteka sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose sabato nziza kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose kiruhuko cy'Imana yacu umuremyi sabato nziza munsi mwiza w'imigisha sabato nziza utwibutsa ko twaremwe n'Uwiteka sabato nziza uragahora ibihe byose